gusuze ndetse ngo ikaze mu makuru y'imikino hano kuri Talk Sport TV, aho tujye kureba Big Four ama equipe ane hano mu Rwanda uko akurikiranye mu byukuri tureba imikino asigaje, hanyuma nanone kandi turi buze kureba ngo ese ni equipe ihabwa amahirwe yo kuzasoza championnat phase are kabisa ihagaze neza bitewe n'imikino tujye kugenda tureba ama equipe asigaje. Mbibutse ko isigaje imikino ine havuyeho iyi journée yo iri gukinwa muri weekend iraza kuba isigaje journée enye zonyine, bwo bivuze ngo uretse equipe Rayon Sport navuga ngo iri buze kwa isigaje journée eshanu bitewe nuko ifite umukino w'ikirarane, andi ma equipe yose arasa naho arimo kugenda amarayo ibirarane kabisa cyangwa se imikino yayo. Tugiye kugenda rero tureba ama equipe dusesengura turebera hamwe ese asigaje iyihe mikino, hanyuma kandi tuje tuze gukompara turebe iyo mikino izaba ihegaze ite, ama equipe bazakina zaba meza ate, kugira kandi ngo turi butuze kureba ngo ese ninde uzasoza phase are mu byukuri ameze neza cyane, dore ko uku kwezi niko kuraza kugenda mu byukuri gusoza phase are. So ntimujye kurenga ubuhaye ikaze kuri Talk Sport, anako ngusaba gukora subscribe niba utarayikora kugira ngo tujye tubana kabisa nk'ibisanzwe makuru y'imikino iwabo mu rugo rw'imikino Talk Sport, nkuko bivuga kabisa ngo ni kuvuga imikino cyangwa se ni amakuru y'imikino tuba tugomba kugenda tuganira. So ikaze rero, so nyemera rero ibi byose nituza kubisoza nkubwire ko turi buze gukomereza ku mukino uri buze guze equipe Rayon Sport ndetse na equipe ya Bugesera ibivugwa muri umukino ndetse na lineup tukaba noneho tuyifite turi buze kugenda tubabwira, ariko nyine nk'ibisanzwe nyemera tunete duhera ku equipe nava ngo ubu ni equipe niyo iyoboye urutonde rwa championnat ni equipe ISO Kigali, turebe ngo ese iyi equipe isigaje iyihe mikino, ese ma equipe bazakina hagaza ate, ese ntagashobora kuba yayikoma mu nkokora akaba yatuma itakaza cyangwa se isigara inyuma, byose rero ubwo namwe muraza kugenda mubyumva comment zanyu biraza kuziraza kuba ari ingenzi ukurikije uko uri buze kwa wumvishe ikiganiro, ubwo nyine uraza kugenda nawe ugira icyo ubivugaho ukoresheje comment. So equipe Sport Kigali ubu tuvugana ku munsi w'ejo nyuma yuko yatsindaga equipe ya Kiyovu Sport ibitego 4-2, ikaba rero ikurikije umukino igomba kuzakina kuri tariki 8, harabura iminsi 4 yonyine rero ikazaba igomba gucakirana na equipe ya APR, n'umukino equipe Sport Kigali igomba kuzaba yakiriye bizaba ari tariki 8 z'uku kwezi, hanyuma kandi nyuma yo iyo tariki nyuma equipe ya APR ISO Kigali none izongera yakire equipe ya Espoir hazaba ari kuri tariki 11, urumva ni muri weekend ndetse no muri no mu minsi imibyizi muri iki cyumweru tugiyemo, iyo mikino yose nicyo giye igomba kubera imikino yose ubona ko imikino ISO Kigali yose isigaje niyo igomba kuzakira, urumva ko advantage cyangwa se home advantage irahari iyo kuba ariyo izakira imikino, ikaba rero izakira equipe ya Espoir, sinzi niba Espoir hari cyo yazakora kuri ISO Kigali, hanyuma ikazongera kwakira kuri tariki 16 equipe ya Gorilla ya Haji Mudaheranwa, hanyuma kandi igomba kuzasoreza ku equipe ya Sunrise kuri tariki 21. Nuza kureba umukino imikino twavuga ngo wavuga ngo ni imikino ikomeye ishobora kuba yayihangayitsa n'umukino equipe ya APR, ariko twamaze kubona ko ndetse muri iyi minsi yavuba ahangaha equipe Sport Kigali igenda ishobora cyane equipe ya APR. Ese equipe ya APR izikora mu ntana cyangwa se mu mitsi mu mirya iba nono yatsinda equipe ya Sport Kigali twabonye ku munsi w'ejo bari bameze nk'intare zishonje ubwo batsindaga equipe ya Kiyovu Sport. So reka tubitega amaso, ariko nje ku bwanjye mbona ko amahirwe menshi cyane aragaragara ko bishoboka cyane ko iyi equipe iyi mikino yazitwara neza, niyo ma equipe agomba kuzakina na equipe Sport Kigali. So ubwo rero reka mvuge no mu yandi ma equipe cyangwa se mbabwire no mu yandi ma equipe ari muri Big Four imikino asigaje, kugira ngo hanyuma uze gufata umwanzuro uvuge ngo nje ndabona iyi ariyo izasoza iri ku mwanya wa mbere. So equipe ya kabiri ni equipe Rayon Sport Magingangu niyo iri ku mwanya wa kabiri. Equipe ya APR Rayon Sport rero ikaba isigaje imikino itanu igomba gukina, dushyizemo n'umukino iri buze gukina uyu munsi wa Bugesera, iri ku mwanya wa kabiri n'amanota 22. Ikaba rero nyuma y'umukino wa Bugesera hazaba ari tariki 7 z'ukwezi kwa 12 igomba kuzahita ikina ikirarane ifitanye na equipe ya Gorilla. Equipe ya Gorilla niyo igomba kuzakira equipe Rayon Sport, ni mu gihe equipe Etenseri nayo igomba kuzakira equipe Rayon Sport kuri tariki 10 z'ukwezi kwa 12, hanyuma kandi kuri tariki 17
ekipe ya Sport ifite derby umukino ukomeye twavuga ngo ni umukino isigaranye ukomeye muri fazare igomba kuzakiramo na ekipe ya APR ne ekipe ya Sport igomba kuzakira uyu mukino umukino rero ugomba kuzaba kabisa ubera kuri Stade Regionale Inyamirambo hanyuma ekipe ya Sport ikaba izikuza umukino unava ngo ni umukino wa Gasogi United tariki 23 z'ukwezi kwa 12 ese iyi mikino urabona ruhe mukino ushobora kuba yagora wagora ikipe ya Rayon Sport nje kubwanje ndabona ari umukino ikipe ya APR ndetse n'umukino wa Gasogi United kuko mu byukuri niyo mikino nava ngo iba igukomeye cyane ku ekipe ya Rayon Sport ariko nyine hari igihe ibintu bijya bihinduka burya ngo football cyangwa se imikino navuga ngo mu byukuri nta fotokopi y'umukino ubaho hari igihe ibintu bishobora guhinduka bikaba byagenda nkuko twe tutabibonye niyo mikino ekipe Rayon Sport isigaje ni mu gihe ku mwanya wa gatatu Hari ekipe ya Kiyovu Sport, ekipe ya Kiyovu Sport ni imwe mu ekipe asigaje imikino mike cyane ikaba iri ku mwanya wa kabiri, aha, iri ku mwanya wa gatatu purito nkuko nabivugaga aho iri hafi na manota 21 ubu rero ikaba isigaje ekipe ya Police FC bagomba gukina kuri tariki 10 sinzi ko mashami events bazamwikiza kabisa hanyuma kandi kuri tariki 17 akaba bazakina kine ekipe ya Rwamagana City bazaba bayisuye hanyuma kuri tariki 23 bakaba rero bagomba kuzafungira ku ekipe ya Marine nayo izaba yakiriye iyi ekipe ya Kiyovu Sport abayovu ndakubwiza ukuri umukino iyi mikino yose izaba ikomeye kuri bo kuko twarebonye ekipe ya Rwamagana City ne ekipe ishobora kwitendeka cyangwa se kwihambira ku ekipe y'ikigugu ikaba yari kuyayikuraho inota Marine niyo twavamo ni nk'insina ngufi ariko nyine Marine nayo bigendanye na resita muri iminsi irimo gutanga ishobora kuzaba yahindutse nka ekipe itifuza kuba yamanuka mu kiciro cya kabiri byose tuzagenda tubireba ari nako kandi twava ko ku mukino wa Police wo ekipe ya Kiyovu Sport igomba gukurikizaho izaba ari umukino twavuga ngo uzaba udasanzwe ari umukino ukomeye cyane so nuko bihagaze nuko biteye nyemerera ahubwo kabisa turebe na ekipe ya APR iri ku mwanya wa kane Ekipe ya APR iri ku mwanya wa kane nayo ikaba isigaje imikino ine hanyuma yuko yanganyaga na Gasogi muri weekend ikaba rero isigaje umukino izakina kuri tariki 8 ikaba izakirwa na ekipe ya ISO Kigali twagiye tubivugaho undi mukino ikaba izakirwa na ekipe ya Rutsiro ubona ko imikino yose ekipe ya APR isigaje izakina iri hanze zabiri away ikaba izakirwa na ekipe ya Rutsiro hazaba ari tariki 11 z'uku kwezi hanyuma Rayon Sport yakire kuri tariki 17 z'uku kwezi ari nako igomba gusoreza irubavu kwa Etenseri kuri Stade Umuganda yakirwa na ekipe ya Etenseri hazaba ari tariki 22 urumva ko ibintu mu byukuri ntago bizaba byoroshye habe nakana gato ku mpande zose kabisa cyangwa se kuri aya makipe y'ibigugu umukino uzaba ari shiraniro muri rusange nuko bihagaze ubwo rero buri wese kabisa ashobora kuba yatanga comment akaba yavuga uko abona umukino cyangwa se uko ekipe abona ishobora kuzasoza are phase are imeze neza cyangwa se iyoboye wowe ni ekipe uhamahirwe byose kabisa ni ibintu baba bigomba kugenda bigaragara gatano kuri gatano so reka rero dukomereze no mu yandi makuru ku mukino by'umwihariko uri buze guze ekipe Rayon Sport ndetse na ekipe ya APR sorry ya Gasoni hani Bugesera sorry mumbabarire niba maze kunanirwa sinzi ne ekipe ya Bugesera ekipe Rayon Sport ngo ikaba yamaze kuba iterekerwa ibihumbi 100 ku bya prime kuri buri mukinnyi buri ko ndetse bagomba kuzajya batsinda kuri mikino isigaye bazajya bongererwaho ibihumbi 100 bivuze ngo baraza gutsinda umukino bari buhabwe ibihumbi 100 nibatsinda match ikurikiyeho ubwo twavuga ko ni match bagomba kuzakina na ekipe ya Etenseri bazakurikiza kuri tariki 10 bizaba 200 nibatsinda ekipe ya APR bibe 300 nibatsinda ekipe ya Gasogi ibihumbi 400 bya prime urumva ko ni prime igomba kuba iri hejuru cyane aba basore bashobora kuza ndetse no kwa bahasiga kaguru kabisa kugira ngo barebe ko bakwitwara neza cyangwa se
bagenda mu byukuri begukana ibi bihumbi babicishije mu kugenda batsinda ama ekipe bagomba kugenda bahanganye. Urumva ko ibintu mu byukuri ni things far apart nkuko umucamugani kabisa cyangwa se abongereza baciye umugani uvuga ko ibintu uyu mugani w'ikinyarwanda rwose bise ngo ni ibintu byageze iwandabaga mu cyongereza kabisa bakabita ngo ni things far apart. Abwo bivuze ngo rwose ibintu noneho bigiye kujya biza bihinduka ukundi kabisa. So reka dukomeze ku mukino bagiye gukina mu kanya gato cyane. Bugesera ni kaba yamaze kwa ishyirwaho prime y'ibihumbi 60 kuri buri mukino nyigutsinda uyu mukino biro bikaba uburemere bw'iyi match. Hanyuma uwitwa Esombe Ariandre Onana akaba mu byukuri nawe ku munsi ejo yaratangazaga ko agomba kuza kwitwara neza mu mikino isigaye kugira ngo arebe ko nibura mu byukuri ibintu byagenda neza akagenda yunga n'abafana b'ekipe ya Sport ari nako kandi kabisa ngo anifuza ko niba ekipe ya Sport aramutse atandukanye nayo ha endi ekipe ishobora kuba yamutwara yabona ko mu byukuri ari ku rwego rwiza cyangwa se akazanejyamo ahagaze neza. Mbibutse ko bimaze iminsi bivugwa ko umuvugizi cyangwa se ushinzwe kuba yamushakira akaryo umu agenti we arifuza ko Onana yatandukana na ekipe ya Sport akareba handi yerekeza kuko ngo mu ekipe ya Sport mu byukuri ibintu ntago byigeze bimugendekera neza cyane nkuko ababyifuza rero bakabifuza ngo ko yatandukana ni ekipe ya Sport. Makuru none akaba aravuga ko uyu Onana ashobora ko yakwerekeza mu ekipe so Kigali cyangwa se akaba yakwerekeza muri Tanzania. Byose rero tuzagenda tunabimenya dore ko isoko ry'igura n'igurisha mbabwiza ukuri ko mu minsi ya vuba rigiye kuba rinafungura ku bijyanye na transfer kandi tukaba tugomba kugenda tugenda tubibabwira ndetse twanarabitangiye. Abakinnyi bagenda bavuga mu ekipe murabizi neza mu biganiro bibanziriza iki mu byukuri tugenda tubabagezaho umunsi ku munsi uko bwije tubabwira uko ibintu biba bihagaze. So update nizo ngizo abakinnyi bari buze kwanza mu ekipe ya Sport hatagize igihinduka rise nk'abanyifite hano imbere yanje. Ariko nanone ariko manza kukubwira ko ibiciro byo kwinjira kuri uyu mukino nk'ibisanzwe ekipe Rayon bayamaze kwa ibiterekaho cyangwa se ibishyiraho hari ibihumbi bitatu ahasanzwe ibihumbi bitanu mu mpande za VIP muri VIP n'ibihumbi cumi ndetse no muri VVIP babashe kuba bishuza ibihumbi mirongo itatu. Ubwo rero bivuze ngo kabisa karibu kabisa kuri Stade Regional I Nyamirambo. Abakinnyi rero bivugwa ko bashobora kuza kuba babanzamo hari Nyingo Francis hatagize ikindi kintu kiba cyamuvangira ngo abe yahindura liste official bidasubirwaho. Adolphe Akizimana, Mitima Isaac, Ngendahimana Eric, Ganijuru Eri, Arsene Ndekwe Felix, Mugisha François, Ike Masambirizi Eric, Onana Ariandre, Eseno na Paul Were. Aba bakinnyi confirmed ni bo bari buze kuba babanzamo muri umukino ekipe Rayon iri buze gukina mu kanya gato cyane ku isaha y'isaa 9. So mukomeze mugire umunsi mwiza reka tuzasubire ku munsi w'ejo. Imana ibarinde kandi bane namwe. Bye bye.